ikibuga cyaricuritse aho mu Burayi mujya mugira ngo ibintu mwita ngo ni dogere ngo hejuru ya 0 ngo dogere Celsius hejuru ya 0 ngo no dogere Celsius munsi ya 0 abarundi bo bari bazi ko dogere ziri hejuru ya 0 ariko zirabamanukana zibajyana mu bukonje kwikura muri ubwo bukonje bizabagora gukemura izo deshirire bagiye bakora donc kubisana rehabilitation kubana na M23 kubana n'abaturanyi umurundi kugira ngo yisanzure Kamanyora imbunda zabo zarasha abaturage baho aba barundi mu gusubira iwabo bagiye bahetse impyisi ku bitugu twabisubiyeho twabigarutseho ibi ngibi byo utekereza ko ibi ngibi bitaza kubera uburundi umutwaro kuba bashobora kugenda ariko bakava muri Kongo bambukanye na FDLR na zira kwariso kandi nkuko wabibonye twari byo mu kibira sinza kubigarukaho FDLR bagiye bavuga binjiye i Burundi no ku mugaragaro nubwo bari basanzwe babaye mu rwihishwa iyi mpyisi bagiye bikoreye ku bitugu iraza kuba baraza kwitura bate ya magambo y'umukuru w'igihugu kuko bavuga ko M23 FC egare u Rwanda utekereza ko uburundi bushobora gutangiza intambara yeruye kuko bavuga ko Uvira by the way bayibara ngo nk'intara yabo y'abarundi kuko kubaho ibujumbura udafite Uvira cyangwa hari umuntu mutabyumva kimwe ni nko kubaho ni nko muzi dafunze umuryango utekereza ko uburundi buruze kubyitwaramo bute buratuza nkuko wari ubivuze mu kanya ubikomojeho burambike inkota mu rwubati intambara bamanika amaboko bayivemo cyangwa nabo baraza gufata indi myanzuro nkuko byavuzwe n'umukuru w'igihugu wabo ntabwo ndi bujye kuri ibyo navuze mu kanya kubera ko tumaze imyaka sinzi niba ari kino generation turimo ariko ndaguhingera uraza kumfasha nawe tumaze igihe twumva abantu bagiye bivuga imyato y'intambara bashobora kurwana bakazitsinda ababigerageje bikanga twumvise Benjamin Netanyahu akunda gusaba leta zunze za Amerika kuva kuri Biden kugera kuri Trump ati mumfashe ndase Irani ishwanyaguze agiye kubigerageza iramuturitsa ndetse atangira gusaba n'inkunga nayo hose sirakubwira wabonye ibyabaye muri Irani ntabwo nakiza ko system ya Irani nuclear yose yamaze kujya hasi iyo binavuga ko ikirenta gute kuko yari meze na mbere ababikurikirana Tshisekedi yavuze aramwende zikarimushe birangira gutyo President Ndayishimiye nawe ashobora kujya muri uwo mujyo gusa ibihugu bivugwa Rwanda cyangwa n'ibindi bihugu ntabwo biba bisinziriye amagambo nkayo bayitaho bakayakurikirana kugira ngo barebe ikizavamo ariko nanone ntabwo ntekereza ko umuntu avuze intambara ariko ayishoza wundi mu ntambara iyo ari yo yose ni y'amasasu wumva hari byo bita media wo ni intambara z'amagambo kwivuga imyato z'ibyo udashoboye kandi mu karere k'ibiyaga bigari murabizi umuco dusangiye harimo n'ikintu cyo kwivuga ibintu utashoboora ngo nishe ngo kanaka ngo namanuka mu tsinda mu gicanga ngo bigenda gute ngo ndi intore ya kanaka kandi yamara uruhinanye ukiruka donc usanga dufite n'umuco wo kwiyemera mu bintu no muri politike z'abantu bamwe na bamwe ntabwo Burundi bwakwengeje intambara ku Rwanda ntacyo bapfa nari impamvu yabihari kandi rero ahaba ntabwo bashimaho ni ibintu bazi barabisobanukiwe babizi uburyo bwo bwose haba ku manywa haba nijoro haba mu kirere ku butaka no mu mazi ntabwo babitinyuka ibyo babyita populisme kubera yuko iyo bamwe abanyapolitike bamwe abanyafrika nimo nkunze gutunga agatoki babuze imirongo migari cyo nita manifesto bereka abaturage imihanda infrastructure buri kimwe cyose ubuzima ubuvuzi uburezi bereka abaturage bashakisha bouc émissaire cyangwa se scapegoat ikintu bereka abaturage babo baturabona imishahara yabuze n'u Rwanda rutubereye nabi buri kimwe cyose ntabwo ari no muri Afrika gusa ugiye no kureba kugira ngo mbishyire no hanze Afrika usanga mu minsi iri imbere Nicolas Maduro naburi imihanda y'abana Venezuela azavuga ati Trump niwe warashe imihanda yose niwe wagize gutabyereka abaturage maze bamwita intwari sinakubwira bamuririmbe ntabwo u Rwanda rushobora kurwana n'u Burundi ntabwo rushobora kurwana n'u Rwanda ibihugu bivandimwe bisangiye imico bisangiye buri kimwe cyose badusangiye amateka ibyo twapfa ibyo ibihugu byapfa nibyo bike kurusha icyo bipfana ngira ngo rero nta ntambara ishobora kuba hagati y'u Rwanda n'u Burundi niyo ugiye mu mateka barabikubwira nta magambo araho gusa kugira ngo bavuge ati dore twabera dufite perezida uvuga iby'intambara dufite iby'intambara intambara abaturage bawe barashonje nta essence ntaki iyo uvuze gutyo nuko nukurwanira ku butaka bwabo cyangwa nukurwana hanyuma se iyo uvuze ngo ntabwo bashobora kurwana urambwira ko muri iyi ntambara yo muri Kongo nta kurwana kwabayeho cyangwa kurwana kw'amagambo reka
reka nsubire inyuma gato. Urambwira ko nta kurwana kwabayeho? Niba u Rwanda rwanye intambara ya diplomasi, kuko niyo yagiye ku mugaragaro, Uburundi bukaba bwari bufite ingabo muri Kongo ndetse buri d'accord bwonyine bwaranatangaje bukavuga ko buzafasha urubyiruko rw'u Rwanda. Nubwo u Rwanda n'urwa Kongo hano biradukonfuzinga ngo kuva no butegetsi bw'igitugu. Ibi ngibi ni kutuvuga ko abarundi badashobora kurwana n'abanyarwanda kandi barinje mu ntambara yeruye. Abarundi barwanye n'abavuga ikinyarwanda bo muri Kongo, ariko abavuga ikinyarwanda muri Kongo ntabwo bivuze ko ari igihugu cy'u Rwanda. Ntabwo kandi nabo bana banesheje, nabo barimo kubashushubikanya, barabakubita umugenda, abandi berekana nimero z'inkweto nimero za butini. So none se abarundi n'injiji ni nayifu ku buryo bajya kugaba igitero cyangwa guteza intambara ku gihugu cy'u Rwanda bidafite n'impamvu. Bagiye muri Kongo kuko bafite coopération bilatérale ya gisirikare n'igihugu cya Kongo, bashobora no kujya mu bundi buryo n'uburenganzira bwabo, ariko ibera Kongo ntabwo bisobanuye ngo byahita bibahuza n'u Rwanda. Rwanda n'ubundi bafite ambasade, ntabwo biraca umubano ku mipaka idakora, bafite uburyo baganira ibibazo byabo bakabikemura, tugenda tubibona umunsi ku wundi. Hari impamvu nyinshi Ndayishimiye atagomba kubeshya abantu ko afite ishaza cyangwa umujinya ku Rwanda, atagaragariza impamvu. Nawe yagira ngo abone uko asahura Kongo, abone uko ajya mu matwi ya Tshisekedi, amwumve, amufate nk'umuntu w'umwishyikira we, akuye amadolari menshi, akuye amabuye menshi y'agaciro, buri kimwe cyose. Nuko ntakwita perezida umutekamutwe kuko mugomba icyubahiro, ariko buriya abaswahili babyita yani utaperi. Biriya ni ibintu bimeze nk'ubwisiko biri aho ngaho, nta kintu cyavamo rwose. Nta mpamvu ihari, abarundi n'abanyarwanda n'abavandimwe, nta wenda kurwana n'undi. Ahubwo rero nakubwiraga mpera mvuga ngo niba ibyabaye mu 23 nibafata hariya bagakina ikarita neza, ntibajyana umujinya w'umurandurazuzi, bakaba ba diplomate, kuko igihugu ni igihugu my friend. Bakamenya ko bagiye kuyobora abaturage, bakeneye gukomeza kwibanira kivandimwe n'abi Burundi badafite n'abantu na politiki, imipaka igakora, buri kimwe cyose abarundi bazagenda bagaruka ku murongo, kubera yuko n'ubundi cyari cyaragoranye no guca iriya cordon umbilical yahuzaga rurerure rwahuzaga Kinshasa na Bujumbura. Ni umupaka uri hariya muri Fizi, Minembwe n'ahandi hose, ariko ntabwo byamara amezi 6 cyangwa 7 cyangwa ngahe bafite abadiplomate beza batumvikanye, babanza kurebana ngo ukwezi kumwe 2 3, ariko ntabwo ndi busoze ino ngingo ngo nigire umuntu uri pacifique cyane, ndeke kugaragaza impungenge z'abazari mu gihugu Burundi babakiriye FDLR, ba Ngoma Zito bandi yande bose bari abamayimayi, bagashaka guteza akajagari ku butegetsi bwa M23. Hashobora kuba intambara nini cyane wenda Burundi butakekaga cyangwa igihe cyama zitakekaga, ariko ibituvuga twese abantu bagira abajyanama, nambona nta nyungu Burundi bakungukiramo, kandi bazashatse kuza muri ubwo buryo bakumva ko bazaha icumbi FDL yabaga muri Kongo, bakumva ko bahaye karibu n'intwaro zabo aba Ngoma Nzito n'abamayimayi bose n'abazarendo n'iki byose. Intambara irarwanwa bayizanye, nabwo umuntu yayirwana kandi akareba. Ntabwo nzi ko abavuye Kicanga, Mweso, Numbi, Ngungu, Mushaki, Bweramana, Minova, Katana, Kavumu, Kamanyora, Ruvungi, Rubirizi baraswa. Ntabwo nzi neza ko iyo ntambara n'ubundi bayitsinda bari ku butaka bwabo, kandi buriya nibyo nakubwiye mu kanya, umuntu avuga intambara ariko abantu bazi intambara barimo kugenda banayota bayibona gutya, ntabwo bakomeza kwikinisha. Baraswa nabwo icyo gihe bahijemo M23 barwana, nta nandi mahitamo, n'ubu barabigerageje kandi yagiye basubiza rimwe na rimwe. So ndumva perezida Tshisekedi abishyura fagitire yabo ibi bazabivamo, nabo ni abahanga bazi ukuntu ibintu bimeze. Kongo kiriya gihugu abantu bona baba bashaka kumenya ibiri kirimo no gukuramo ibikirimo n'iki byose, ariko rurerure nirucika bazibaza bati twacuruza gute, twabana gute n'abafasha ubutegetsi ahangaha. Ibyo biratunganywa, nta bireze, nta mwanzi muri politiki uhoraho. Rega buriya nkubwire Godfather, nta muntu warashe mu Ventura muri abantu bose bumva kurusha Kabila se ko babari goma. Nta muntu nta numwe, ntawe nzigiyewe, ntawe ndabona n'ubungubu. Ventura ifite maturité yo kuba yabana n'umuntu wese aramutse ahindukiye, igifata n'abazarendo bakabatraininga bakagaruka mu buzima busanzwe. Ibyo ni ibintu biri normal, nta mwanzi ura muri politiki n'umukunzi waraho. Amakuru yatugezeho ejo tudahagazeho cyangwa tudateraho kashijana ku ijana mbere yuko iyi ntambara yinjira muri Uvira, nuko ngo mu nama y'ubutegetsi i Burundi bateranye, guverinoma igaterana, hakabaho impaka zamaze mu gihe kirekire, aho bavugaga ngo ingabo z'i Burundi zive muri Kongo zize kurinda igihugu, abandi bati ntibishoboka, zigomba kurindira igihugu harahakurya ziri muri Kongo kuko niho hari
strategique ntabwo bashobora kuza kurwanira mu Burundi cyangwa kuza kurindira imipaka mu gihugu. Byarangiye amakuru yatugezeho ko inama yarangiye nta kigezweho. So reka ngaruke gatoya kuri iki kintu wari ukomojeho cyuko Uburundi bwakiriye amakoalisiyo atandukanye harimo FDLR, abo Wazalendo, zo Mai Mai, twagiye tubona ibi by'abagasita, igisirikare, ikibuga cy'indege cya Bujumbura kigeze kuba base militaire, urabizi indege zimanuraho ibikoresho bya gisirikare binyura hari i Burundi. So nkavuga nti kugeza amasaha uti niba mara kwishurwa facture yabo bazahindura uruhande. Uburundi uko urebye imihumekere yabo, impumeko yabo, utekereza ko ari ibintu byoroshye kugeza amasaha kugira ngo bahindure uruhande? Niyo batahindura uruhande ngo bajye ku ruhande rw'umwanzi w'umusangirangendo cyangwa w'inshuti, ariko bagacisha make bakareka gukorana n'umwanzi wa M23 ari leta y'Kinshasa. Urambwira ku kibuga cy'Ibujumbura kuba uvirigiye kuvamo kitazongera gukoreshwa nka base militaire, urashaka kumbwira ko abantu bahunga cyangwa bamwe mu bantu barwanyaga M23 birunze Ibujumbura barimo FDR nayo makoalisiyo nkubwiye ko habaho kuganira nayo 23, ibyo ngibyo Burundi byose bukabiruka, noneho akaba umuturanyi mwiza? Ese ikibazo cya gatatu nkubaza, aya masaha Uburundi buvuze ati okay uvirivuyemo, abasirikare urabizi bararwana bagatsindwa bakigira hirya bagakora riyoge cyangwa bagakora withdraw hanyuma bakagaruka gutera ibitero, uti aba barashe kuva muri Nord Kivu kubageza hariya babagejeje uyu munsi no hakurya aho babasangayo. Urumva M23 ifite imbaraga cyangwa yatinyuka cyangwa yakora igisa no gutera abarundi yavanye za Nord Kivu na Sud Kivu kiri mu gihugu cyabo cya Kongo? M23 yaba ifite impamvu ituma isanga abarundi iwabo ikabarasira mu Burundi? Subiza kuri ibyo bibazo bwana Marishal. Biragoye ibyo ngibyo hazabona ama opinion y'umuntu, ariko uko byagenda kose amasezerano ya Geneve ibihugu byinshi byagiye bishyiraho umukono bavuga ko umuntu ari nk'undi kandi uburenganzira bw'umuntu bungana n'ubundi. Niba umurundi yakwensitara imbunda ye i Burundi akarasa ku butaka M23 igenzura, icyo gihe M23 kereka M23 itarasomye ibitabo nayo yemereye kubasubiza bita legitime defense, kuko M23 ifite regime ntago ari ubutegetsi bwa Repubulika y'iki, ariko niba bajya Doha batera intebe ebyiri leta nayo bakayiterera ebyiri, niba baganira gutya na gutya. M23 ifite ukuntu nayo atari umutwe wo gusuzugura no kugira gute tudashyize muri niyo palmarès yuko birukankanya abarundi n'iki byose. Icyo gihe niba batera kashi umutanzania uje umunyakenya uje yavuye mu Mombasa bakamutera bakasha FC ikemerwa nk'ari visa bamuhaye n'iki byose, M23 nabo nagafuka ivugwa rimwe. Kandi nuko wenda mutubaza byinshi nk'abanyamakuru, ariko M23 ntago iba yonyine, nubwo itagera za Loni ntigere hose, ifite ibihugu byumva impamvu irwana babyita understanding, nabyo bitoroshye haba mu karere no ku mpuzamahanga. Ntubaze ngo ni ibihe, ku buryo rero kuko M23 ikora ingendo ifite ibihugu ni gute wabuzi ko bihari kandi bitoroshye, ariko sinkubaze ngo ni ibihe? Nuko bishyigikiye nuko icyo bishyigikiye kidakwiye kuba byakitirirwa. Ni ibihe bihugu bitwaye niko diplomasi ikora? Ntabwo diplomasi iba ku mihanda yose, ariko iyo muri indege bafite abantu aho bafatira indege bakavuga bati naho baje bapaburira indege banyuze i Kampala. M23 biri official ni wowe uhavuze, ariko na FC yashingiwe i Nairobi. Urumva FC yashingiwe i Nairobi, u Rwanda ruvuga ko Rwanda standing rwumva impamvu bano bantu barwana, ibyo ntago ari cyo bihimbye. Yego. Kandi burya understanding igihugu kigenga gikomeye ni ikintu gikomeye. Inteko ishinga amategeko y'u Rwanda yigeze muri plénière kwicara yiga kuri ya dossier ikibazo cy'Eastern DRC, birafite icyo bisobanuye. Ni ukuvuga ngo ntabwo ibihugu biba byicaye ubusa. Hari amasezerano nabonye aba chef d'état major w'Eastern DRC bigeze gushyira na General Makenga abaha uburenganzira bwo gucyura abasirikare n'intwaro zabo. Ziriya ni ukubarekonesa ku rwego mpuzamahanga, kuko General Makenga yasinye nka chef d'état major nk'abandi bagenzi be b'amaponya ba South Africa bose bari baje. So no kuvuga ngo rero uyumva amagambo batabombeki bavuga kuri M23 ni ikindi kintu, ku buryo ntekereza ko ntabwo amakimbirana yayo yagirana n'u Burundi na mbere yuko habaho ihangana, habura n'ababajya hagati bakababwira ko ntacyo bapfa, bakwiye kuzamura icyo bapfana nk'umupaka babahana ngo bacuruzanye umunsi ku wundi nk'uko M23 icuruza n'ibindi bihugu. Ntabwo Burundi rwose ari igitangaza kuri bwakwikura muri iyo club y'abandi baturana n'aba bantu kandi bagaturana neza. Ntabwo bivuze gukundana, ntabwo muri diplomasi aho gukundana, ariko kubahana byo birakwiye. So nkibwira ko rero
na M23 zabigenzura abaturage baza Uvira bafite inyota yo kubana n'abarundi. Rero igomba kujuyorora ikiyoroshya ntikomeza umugaga wa kinyeshyamba igashakira umubano w'abaturage kuko nicyo kintu gikwiye. Ntabwo jewe ndagera kwirasana n'iki sinaho ushaka kwinjira, ariko wavuze no kuba abarundi bagera bagafata abo bose babahungiraho bakabaha indaro, bazi gusoma amateka, bazi rwose umuntu wacumbikiye FDLR agacumbikira iki n'iki uwo ari we wese ibijya bimubaho samutayimuzi. Aya mateka turayazi mu biyaga bigari, nta nyungu nabyo babikuramo. Reka twe gukomeza ibintu turebe ko abantu bari mu bushabitsi busanzwe ngo dufata abarundi bashaka kwicagingira. Iyo umuntu usanze asinziriye nyine wamucaginga nta birenze, ariko ikindi wenda kirakomeje kano karere ni ideology y'ibyo bita Abahima n'Abanelotike Uburundi na CNDD bakomeje gushyira imbere, ariko kuko ntaho byanditse nta ba professeur bigeze babyemeza ko iryo kimbirane ari ikintu gifite ubukire relevant. Ibyo nabyo ni ikintu abantu bazaganiraho n'abarundi ubwabo si babyemera batyo. Niki ni ibintu byo gushakisha ukuntu basahura Kongo. Ntabwo mbona ikintu cyavamo cy'intambara ikomeye, ahubwo wenda ubutaha mu kindi kiganiro uzambaze igihe M23 yabifashe nk'ubutegetsi ahantu runaka ikazamara gushira impumu, Uburundi bugafunga umutwe bukabaho gutyo nabo bakabaho gutyo, aho bakwesurana da. Iyo umuntu afite imbunda rega kurasa nawe ukamurasa ahubwo dufata ni kuyisirikare gikora akurashura murasa nta bireze. Kandi none se wabigenza gute? Niba nkumvishe neza urambwira ko M23 igiye kunyura iwuvira nk'abagenzi nk'uko byagenze ku mupaka wa Rubavu, nk'uko byagenze ku mupaka wa Rusizi no ku mupaka wa hariya werekera Bujumbura, naho baraza kuhanyura bahasiga abasirikari babo bakeya bakomeza urugendo rw'intambara yabo. Niko bibona bahasiga bakeya, barahasiga benshi bashoboka kuko ntabwo barizerana barubaka icyizere. Ariko icyo nakubwira nuko par exemple abasirikare bari muri Rugombo b'abarundi barasaga Kamanyura, M23 kugenda yigira imbere Katogota Ruvungi ubu ntabwo bakirasa Kamanyura. None se Rugombo yarimutse, ni kibigaragaza ko abarundi bazaca bugufi bagashyira mu gaciro nuko M23 kiriyani zikakora isuku ikahakemura ikibazo hakurya yaho y'Urusizi, nabo baratuza bagashyira ubwenge kuki. Ngira ngo rero iyo mode operatoire ku mpande zombi zakomeza na Uvira. Ihangana rya hato na hato rirashoboka, ariko ntabwo ryamara ukwezi, ryamara amezi abiri, byatewe uko uruhande rufunze umutwe. Kandi ntabwo ntekereza ko ariko bagomba kubana, kuko urumva abanyabuvira mu cyumweru kimwe ejo M23 ikoresha inama Ruvungi, abaturage bahise bayisaba amazi n'ibyo kurya ngo njara umukomanda wari aravuga ati natwe turacyashonje ariko bizakemuka. So urumva rero iyo njara umujyi munini nka Uvira, umujyi munini nk'iki, ibyo bizakomeza kuri administration bazahashyira. So ni kiasi cyuko bazaganira, ariko kure mu rukundo, ntabwo urukundo rwa hagati y'ibihugu, ariko kubwumvikana kubwubahane bazaturana. Icyo wese gukomeza sinyizi, ariko nubwo buryo bazabana. Kandi igihe nicyo kintu ndimo kubona, na cyane yuko hari amagambo yavuzwe n'umutasi wa Uganda bita Colonel Katabazi wigeze kubwira abagande ko ibibera muri SNDRC bishobora kuzahirikana na bumwe mu butegetsi. Kandi amakuru y'ubutasi abantu wenda bizi ibintu by'ubutasi ni ibintu abantu bubaha, ariko ntago amakuru y'ubutasi abaho kugira ngo icyavuzwe kibeho, ahubwo abaho kugira ngo icyavuzwe kirindwe mu buryo bita contre espionage cyangwa se contre intelligence. Ntago ibya Katabazi ari ibintu wavuga ngo bizasohora kuko byamenyekanye nabivuze, ariko uwabikinisha byanasohora. So nta muntu ukina rero n'ubutegetsi ngo ukine n'inyeshyamba zikurasa kuva Mweso, Rubaya, ya misozi nagiye mvuga hose kugera hariya. Ibihugu byose bigira abantu bicara bagakora etide, bagakora barusheshe, bagashyira hagati mu mpembero kavuga ati niye twakoze mistake, ubu twajyaga muri kandi ubundi bifite urugero rwiza bwa Uganda ibana na Kinshasa. Uganda wajya kureba ukora nta n'ubwihanganye cyane n'abantu bo muri FCM 23 ku mipaka bahana niyo bahana na Kinshasa. Ubundi iyo double standard n'abarundi bayikora bigakunda, bakabana na Tshisekedi wabo bakaratsura n'inyeshyamba byose bigakunda. Niba bamwe babikora n'abandi babikora bigakunda, nta birenze birimo. Ngo dufata ndashaka kugenda icyo kintu uvuze cya Katabarwa, niba ari Katabarwa rumbye w'umugande Gatabaza, urebye witegereje utekereza ko ibihugu nubwo utekereza ko ibihugu yavugaga bishobora guhirima muri iyi ntambara,
yo mu karere ari ibihe ugereranyije urebye ukoresheje gupimanya nk'umusesenguzi utekereza ko ibihugu yavugaga ni ibihe icyo ni kimwe ikindi urashaka kumbwira ko kuvamo kwa Uvira ku mupaka uhana Uburundi na Kongo urashaka kumbwira ko amasaha ubufasha Uburundi bwa gisegeti bwa gisirikare bw'ingabo buhagarariye ahangaha cyangwa bazanyuriye amazi cyangwa iy'ikirere ariko Uburundi bukomeze gutabara umubita umuvandimwe cyangwa umuturanyi wabo gisegeti bakoresheje igisirikare nk'uko babikoraga Ucyambere wambaje n'ibyo bihugu ariko niba perezida w'u Burundi ngira ngo ni ku itariki 20 cyangwa n'imwe z'ukwa 12 2024 I think muri kiragiye uriya perezida w'u Burundi yakoreshaga inama irimo n'urubyiruko ahari Kinshasa yahashishikarije urubyiruko guba ko mbega Rwanda ngo ruraboshye ngo rugize gute ibintu nk'ibyo ngibyo Tshisekedi yavuze kurasa Kigali ugiye kureba ubona ko wenda abahara bibwiraga yuko bashobora kugira icyo bahindura ku butegetsi bw'u Rwanda ibyo byarapfuye rero uri kubinyura kure bavuze gufasha genda bivuga kwanjye Godfather genda gahoro ndashaka kujya reka bikotinge byivugire hari genda gahoro winca mu ijambo hari ibihugu byatangaje ko bishaka gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda Uburundi bwarabitangaje yego na Tshisekedi arabitangaza yego ariko na Perezida Kagame yigeze kuvuga ko urabyibuka biri on record ko icyagezaga zimwe mu ngabo za SAMIDRC harimo icyo kintu uri ku musirikare wa Tanzania bango bazapiga ku nguru ngo bakomereza n'ahandi ibyo byari ngira ngo muri ibyo bihe by'abakatabazi hari igihe bano bantu bo muri Kongo n'u Burundi bizeraga ko hari ikintu bakora cyihindura ubutegetsi muri aka karere ubwo ndavuga ku Rwanda ariko ntabwo byakunze hanyuma rero ngo hari igihe bavuga njye umbajije ntabwo biri adamant ko biba gutyo ariko nibyo navuze ngo amakuru ntabwo agaragara kugira ngo ikintu kijye mu buryo ahubwo agaragara kugira ngo gikurweho cyo kuba niko nakubwiye kuri bihugu rero mbona ko uko ari bibiri byashatse kwihambira ngo bihungabanye umutekano w'igihugu gituranye nabo nyina wundi yabyara umuhungu kandi batitoze bigakunda byose birashoboka wambwiye uti rero abarundi bazakura mu rugiye peko umuparteneri wa Tshisekedi ahubwo barakererewe niba South Africa yaracyuye South Africa National Defense Force bakayikura mu bambiro niba Malawi yaracyuye ingabo Tanzania ikazicyura ntabwo mbona ko Uburundi bufite ikintu gifite supremacy quelconque yuko bwaguma kwizima nabo bazareba bazasoma ikarita nicyo nakunze kukubwira kandi noneho ibyo bazabikora ntandi bahitamo bafite kuko n'ubundi ntambara bashoza yose bashobora kwitsindwa nuko intambara ari ikintu kibi gusa gihitana abenshi ariko ntabwo bari muri position yo kuba bayitsinda buriya ingabo zitsinzwe kuriya Godfather abatekinisiye bavuga ko kuzisubiza hamwe agatima kakajya impembero noneho bakongera gutekereza imirwanire yandi bundi bushya bishobora kubatwara imyaka itari munsi ya 20 igisiga ntago ari ikintu wubaka ntago ari gorofa wubaka cyangwa amarimo wubaka umwaka umwe cyangwa imyaka 2 kandi nanone igihe wubaka icyo gisirikare n'abandi bubaka ikindi ntekereza yuko izi mpumbu bazishize bashima Imana rega nkubwira kandi kantu Godfather buriya kuba abarundi barimo bakijura bava muri Kongo kuko operation zo gucyura ingabo zabo bivuga ko zigeze kure bashobora kuba barimo no kuzisoza nubwo bamwe batabyemera gutyo ariko amakuru ava kuri terera bitubwira ko bacyuye imbunda zabo ziremereye abasirikare barimo guhagarara imirongo yabo bataha abaruramba bariruka baratashye n'abandi bo bice bitandukanye buriya turabona ko barimo gutsindwa ariko ushobora kubona opportunity nziza yo kwikura muri Kongo yego nicyo kimwaro kirimo ariko babona yuko barwanaga u Rwandanze bakaba bagiye kuruhuka no kwiruhutsa abo kwibwira ngo bari mu mujyi w'intambara ariko bo bariyumva bavuga bati twe twabara tuvuye muri ya kontra yakasa mutwe niki bo mu bitekerezo byabo ku buryo gutangira gutekereza intambara zindi rero nabo ntabwo ari ibintu byapfa kuza ku kanya na cyane ko ugiye kureba nkanjye ukurikirana ziriya ntambara uretse ngungu abarundi bagerageje kwihagarara igihe kimwe bari bavuye muri Somalia kandi naho M23 yisubiza ntabwo abarundi bari bagira resistance muri iyi ntambara ntaho nzi Rubaya barakubiswe na General Mutayomba barakubitwa Mweso barakubitwa Kicanga bakubitwa Mushaki uko nagiye bivuga kose bafite inzozi mbi bafite cauchemar muri no ntambara ku buryo
batakubakiraho intambara. Kandi twibukire abadukurikira yuko ntabwo Burundi ari umuntu umwe, si abantu babiri. La politique c'est le dynamisme. Hari n'ibizahinduka mu Burundi, wenda bihinduke biva iburyo bijya ibumoso cyangwa biva ibumoso bijya iburyo, naho birashoboka ku buryo nabo ubwabo bakora introspection bakireba mu maso bagasanga n'inzira bahisemo ntabwo yari nziza. Gusa ntabwo nasoza na intervention nasangiza abagukurikira ngo mbabwire ngo ufashe icyo buri wese yagiye mu ntambara ya Kongo yifuza kugeraho, ukavuga uti Umurundi wa mbere yambuka yumvaga agiye gukora iki muri Kongo, guhindura ibiki no kugira gute, yumvaga azarangiza M23 afatikanyije n'abazabafatakanya, bumvaga bazahirika ubutegetsi maybe bw'u Rwanda, tubivuge gutyo. Ariko urabona ko ikibuga cyaricuritse. Aho mu Burayi mujya mugira ngo ibintu mwita ngo ni dogere, ngo hejuru ya 0, ngo dogere Celsius hejuru, ngo hejuru ya 0, ngo no dogere Celsius munsi ya 0. Abarundi bo bari bazi ko dogere zaba ziri hejuru ya 0 ariko zirabamanukana zibajyana mu bukonje. Kwikura muri ubwo bukonje bizabagora gukemura izo deshirire bagiye bakora. Donc kubisana rehabilitation, kubana na M23, kubana n'abaturanyi, Umurundi kugira ngo yisanzure Kamanyora, imbunda zabo zararashe abaturage baho, akahitembereza buriya bizagorana, bisaba imbaraga. Niba abaturage barashwe no mu Rugombo bakica abaturage bo mu kindi gihugu, iyo nzika izakomeza kubaho, bigomba gukemuka bigoranye. So urumva bagiye muri rehabilitation y'igisirikare cyabo, kuvura inkomere, gucyura imbohe M23 ifite patati patata. Ntabwo mbabona mu buryo bwo kujya mu mujyi w'intambara. Hari ukuntu bita ibyo ngibyo mu buryo bwa science militaire, ibyo bita victoire de plus, aho umuntu arwara intambara atazatsinda, yajya no kwitsinda akarangira agahwana nayo. Ariko Abarundi ntabwo bajya muri ibyo ngibyo, ni abanyabwingerega, n'abantu nabo bazi baharize, bazi ibyo bakora, baba babizi nubwo batsindwa, ariko baba bazi, bafite ibyo batekereza nabo bitabangamira igihugu cyabo. N'Abarundi muri rusange kuko ni abanyabwenge, abantu batekereza. Miliyoni 10 z'abantu ziratekereza, kandi zitekereza dogosha droite, ntabwo batekereza umujyi umwe ngo bishore ibintu badashobora gutsinda. Kuki se bapfira Kongo? Kuki bashaka kuba abakatolike kurusha papa? Hanyuma tugaruke kuri iki kintu ntabwo nza kukirengagiza. Ihangane gato sigaje amasegonda make. Kuri iki kintu dusigaranye, I mean aba Barundi mu gusubira iwabo bagiye bahetse impyisi ku bitugu. Twabisubiyeho, twabigarutseho. Ibi ngibi byo utekereza ko ibi ngibi bitaza kubera Uburundi umutwaro, kuba bashobora kugenda ariko bakava muri Kongo bambukanye na FDLR na zira kwariso? Kandi nkuko wabibonye twarebye ibyo mu kibira, sinza kubigarukaho. FDLR bagiye bavuga binjiye i Burundi no ku mugaragaro, nubwo bari basanzwe babaye mu rwihishwa. Iyi mpyisi bagiye bikoreye ku bitugu baraza kuyitura bate kugira ngo uwo mubano wabo na M23 kurura mpaka bize gutungana? Kuko mubanzi M23 ifite, tekereza ko FDLR iza kwisonga. Erega FDLR buriya yakunze gushyikirwa na leta ya Kongo, n'Abarundi bashaka kubyinjiramo. Ariko iya cyerekezerema aba FDLR ushobora no gusanga muri Afrika y'Epfo, ushobora gusanga ni Paris, ushobora gusanga na Uganda, ushobora gusanga na Congo Brazzaville. Abo bose rero buri umwe wese igihe kiragira agataha. Arabakirwa muto n'ahandi turayibona, uzuye agahanga, bamwe tubona baraswa, badacumura abandi handi, n'amateka tubona ya vuba. Ntekereza yuko FDLR ntabwo ishobora kuba umuntu muzima w'umunyamahoro, ariko FDLR ushobora kuyicumbikira ukababwira uti sha mu kubagana ibyo birabareba, ibyago bizabaho cyangwa muzaduteza muzabyirengera. Ntabwo nzi rero imikwanire ya FDLR n'Abarundi icyerekezo izerekeramo, ariko ntikenda kuba amahoro cyane. Ariko nanone bashobora kuba bari aho ngaho nk'intare zikutse amenyo, ariko bashaka guhangana. Ngira ngo ibya FDLR bireba isi yose nk'umutwe w'ikibiye mpuzamahanga, ariko mu buryo buri particulier, kuko niyo mupfu n'ufata hanuka. FDLR hari igihugu cy'u Rwanda kigomba gucungana n'ibyo bya FDLR. Icyo gihe rero wizise kuri FDLR nyine abantu bareba tu u Rwanda rufite uko rwabijyamo diplomatically cyangwa mu buryo bundi, ntabwo ndi mu mwanya wo kubivuga. FDLR ni menace, ariko ni menace iri mesure cyangwa iri mesurable. Ni menace ifite, ni nk'icyorezo gifite umuti ku mpande naho cyaturuka hose. Kandi ntekereza ko
kwirembeka FDL ntabwo ari ibintu byaguha amahirwe, na cyane ko kuyobora abarundi n'abaturage b'abarundi ntabwo abarundi ari famiye ubwira ngo ndavuze ngo muryame cyangwa mubyuke mugire gute. Hari n'abarundi bashobora kwamagana FDL bigatangirira aho ngaho, kimwe nuko abantu batekereza ko AFC M23 ishobora guhangana n'abarundi de façon directe, ariko ntibatekereza ko hashobora no kubaho rezerema bashobora kunyura muri humye M23 bakarwanya leta y'u Burundi atari na FDL atari na M23 barwanya. So abarundi bagomba ko attention kugira ngo rero ushobora gucumbikira FDL ukisanga ari abantu batishimiye kubazana na FDL, haba mu gisirikare cyawe nk'u Burundi, haba muri politiki yawe nk'u Burundi, bakakurwanya nkawe waje uyizanye. Ntabwo basakaje ibintu byo bitari combustible. Iyo ufite essence mu nzu ndagucana umwambi uko ubonye kose. So ntekereza ko abarundi ubwabo ni community nini cyane, societe nini kandi y'incabwenge. Kwizana na FDL ubwayo izabanza ibahemukire, ibazana ibintu badashaka batumva buri kimwe cyose. Ntabwo bafashwe bunyagona FDD ubwo bashakira umuti FDD bakawinywesha, waba umuravumba, waba igikakarubamba, waba ubiziringa, ikawunywa ikawumira, byaba na ngombwa ikavaho hakajya habandi, kuko ntabwo bari hame yuko waza gutoba abarundi n'abanyamahoro. Ntabwo FDD yabafashe bunyago, nizana FDL hariya ubwabo bashobora kuyirwanyiriza bakarwanya n'uwayizanye, kandi byose birashoboka. Na cyane ko imyitwarire y'abarundi muri aka karere muri Kongo cyane cyane ibi byo gufunga imipaka n'iki, ubona yuko ntabwo ari ikintu cyiza, bagomba kubikosora, kubera yuko mu myaka izaza nka 50-30 sizi ngo ningahe ntihazabura uvuga uti turambiwe CNDD ifatikanya na FDL, ukabona rwose nabo bibonyemo uburyo ki nabo barwanya ikibi kibarimo hagati yabo, nta n'undi muntu wo hanze urinze kubizamo. Ariko ibyo bifate nkaho bishoboka cyangwa bifate nk'ari ibitekerezo bya Marshal wigendera. Ndagucitse rero giye Marshal, ndagushimiye, wakoze cyane. Ndagushimire ku mwanya wawe, wakoze cyane. Ugire ibihe byiza n'akazi keza. Nanjye ndabashimiye cyane. Alright, so ngira ngo murabyumvishe, so reka noneho tugire ikiganiro kirekuye cyangwa kiri